Boss, none se? Sawa. Ngwino nkubwire se. Eh? Ngwino nkubwire. Ngwino Barandumye. Ngwino nkubwire kuri cya kintu. Eh? Ngwino nkubwire kuri cya cyana. Ngwino nkubwire umuntu wakuntumyeho. Eh. Eh. Niko, none se? Sawa. None se mfite wa kintu? Icara hano nkubwire, ariko noneho niko. Ewe. Egera ruguru ariko wibye gutansiga ibyo bishate byawe. Nta kibazo. None se hano harimo iki? Mama yangu, game over. Urunesha umutwe, urunesha umutwe, urunesha umutwe, uragushaka. Urukobwa. Rwiza. Mukaisha Hano hejuru cyiza kubi. Njya mbona na mabuja abyishyiraho. Nari niki kirimo ahangaha? Ahangaha niki kirimo? Shagenzi benshi biyahuye. Bande yitwa nde? Ushobora kutwibutsaho gatoya cyane cyane iriya filozofi. Nkaruha Tigo yawe ntabwo igicamo cyane, uko ya telefone yawe yamenetse urugi. Ariko mansu, uzi ko se banyibye? Ndetse kiriya kintu wagihaye iki? Ruriya rukobwa wamuhaye iki? Cyagiko rega ndi mwiza, ese ubona nari mwiza? Kandi mba mbona wambaye ibishati byacitse. Ko nta kibazo, isura yari nziza, hose bari heza. Urarwana, ni rwiza, ruragukunda cyane. Mbese ibanga ni iri ukoresha? Njye mba mu rugo rwiza, suza hano tubazi. Nyine hariya mu cyaro. Hariya ni heza. Cyane. Mabuja ni mwiza. Cyagukundiye. Bosi ni mwiza, nanjye ndi mwiza, ndya ibiryo Noneho ngiye byiza. Mukananira, nabuze ikintu nakora. Imana ishimwe ko atakwemera, ubundi se ko ari uwanjye yangenewe. Ahubwo muzana we, yongera umuze nawe. Wowe niba ufite gahunda urampaho, ngomba kuguha nimero ya Nancy, igihe nimero ngo nubona umwanya uzamuhamagara. Nimero. Dore ngiyi. Yego. Kugira ngo nemere, dore ngiyi. Donc, iherwa. Izi icyenda. 92. 92. No yarambwiye ati numubona, uri kumva, yarambwiye ngo numubona kabosi wanjye numubona. Nta kibazo, niba uri bumwumve. Arangije aravuga ngo Kamanyiro no kuri capati. Arangije aravuga ngo kabosi ngo nzamuha Imana ikomeye, ngo kabosi ngo ankorera ibintu byiza, ngo iyo ngiye kumusura ngo arantetesha. Ndavuga ngo nanjye ndagutetesha. Nanjye njya mbikora, twese tugateteshanya. Aragukunda. Sasa ndetse Noneho arangije kabosi. Nanjye reka njya. Cheers. Noneho arangije aravuga ngo kabosi ngo ndamusariye, ngo kabosi ngo nzamujyana mu rugo, ngo mama mubone, ngo na biriya bikote nzabimukura, mugurire agapira keza. Aje arambwira ngo njye ngo urasiga ko njya mbona uri ku byangwe wazanyije. Turashize none. Nzagutiza. Yageze ino. Mbwira nzagutiza. Uyu nije byakitwa agasuzuguro, ahubwo mwa bosi na mabuja nibamemba nzahita ngura iki cyangwa icyangwe kijya gusa nk'icyawe. Ariko rero ngenda ugukorera zama. Koramo nta kibazo, byose nako bijyana. Ngenda ugukorera zama. Bijyane byose. None mbere ikintu nzamubwira. Ngo ndagukunda, mama wanjye yaragukunze. Abe ariko nzamubwira. Bosi wanjye, bosi ntuzavuge bosi rero, nzamwemera umubwire ko ndi umukire, iranze ari yanjye. Yego. Nicyo kintu nzamubwira. Nzajya mugurira buri gihe. Nzamubwira ko wenda ari ukugura moto kugira ngo ukunde cyane. Aho uzi ko ari byo. Ujya wiba ku ntoki ya bosi. Ko mfite niyo. Mubwire ko inka. Ya moto cyangwa imodoka? Oya, y'imodoka. Y'imodoka. Kugura imodoka kuko bosi yaguhembaga menshi, ugenda uyabika. Ahubwo ntuzamubwire ko ndi umukozi, uriya mukobwa ni mwiza, ni uwanjye wo muri karitsiye. Uzamaho, ntabwo uzamaho. Wawe nta kibazo byanjye ahubwo. Ariko nta mukobwa uzamugumeho, akunda kumwaka bosi, nzamuha ibintu byose. Nta kibazo, mfite ibintu byose. Nta nagutumye wa gituba. Nta nagutumye. Karame. Nagutumye ahangaha gusa. Dore n'uyu nguyu. Mbabarira umfashe. Mama yangu, game Ibi uri over. kurya wabihashe, niba wabihawe. Mama wangu kaingia. Uri kurya wabihashe. Bosi n'uyu nguyu ugenda kutwimubira, dore n'ikigo gikubite kira yanyanze kirafashe arakira. Arayanyanze, arankubise, yari yanize mabuja, yari yanize umusonga. Murabirya. Uri gusongamo aho yangize. Azirikane noneho kubite kugeza ubwo atazongera kugutuma. Kugeza ubwo atazongera kugutuma. Ntabwo tuzongera kubirya. Dore n'uyu nguyu. Nta soni. Ngaho fata. Nta soni kugira ngo mbatunganyize ibyo nabatumye mujye kubirira mu nzu. Iki ngiki gihita gitaha. Rwa rusambu. Basundishije amandazi njye na nayo. Ugomba guhita utaha. Kandi reka nkubwire wowe. Fata ingegera yawe, fata ingegera yawe, ngo ni umukozi. Zamura ingegera. Bose ariko dore n'uyu wanjye. Ndaza kumukubwirira. Nuko ndaza kumukubwira. Nta kundi. Pardon. Urashaka bakwirukane. Byagenze bite? Byose ntabwo ari wowe ubiteje. Ariko si ibiheneje. Inshuro dusangiye ni nyinshi. Bababajwe nuko twari turi gusangira se? Uzi ibintu bankubise wowe wigaramiye. Uwanandiriye None se wabonye ukuntu n'ibyanjye. baneze njyewe? Reba inzara hano. Kereka yo bakwica ahubwo. Yo Ariko bakwica. kaboreka nkubwire. Kabosi ibiki Uriya wimamaga. mukobwa ngiye guhita naramubwira kurikirana. Kijyanye n'ubundi se Ariko nzajya. se babura kutakwirukana n'ubugome mbona cyikoreye. Ubundi uriya mukobwa wundi yagukunze. Reka nze mubwire ibyawe byose. Bimubere njye nta kintu ndi Dore kuramira. n'ikibazo yagize muri akazi Ntacyo ndi kuramira n'ubundi ngiye mu cyaro ko Yewe, hirira. ntibakwirukane Narabihuza. n'ubundi ndabona uri ikiboko. Ubundi no kumenyana nawe biragoye. Wantwaje igikapu basi kuko ngo mbese n'ibintu nariye. Kirimo inkari wirirwa unyaramo n'ibiki. Ubwo se iki ni igiki naba nterura? Reba umuntu usa neza nkanjye nkirirwa n'ibikapu. Reba n'umuntu uri kutubona ahubwo ari kubona nanjye ndi ikirara. Ni ukuvuga ngo mbaye igicibwa. Ubwo se ubwo uri igiki? Eh? Karindazi. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana soko.